akagombye kwicara bakumvikana akantu ku kandi yuko bizagenda n'amafaranga umuntu akwiye kuba yakorera bo rero bakabavuga ko barambiwe agasuzuguro k'abantu bategura ibitaramo mu Rwanda aguhamagara yarangije kukugenera amafaranga noneho cya Kenya ahangaho bimeze bite kuri Bruce uragurutse kuri uyu munsi nyuma yo kuva mu bitaramo bya iwacu na muzika bya biragara mu karere ka Huye ubwo nyine rwe rwagwe byabirangiye icyo cyumwe bisa nanjye kugiharira promotion cyangwa se kwita ku bihangano bye amazi imisha ashize hanze yakoranye n'abahanzi bahariya muri Kenya waruvuze ko amaze guhurana na byo n'imibaraza birumvikana naye ugomba kumwakira nkuko nawe yamwakiriye azi Kigali ubwo bagiye gukora amashusho na audio y'indirimbo yitwa iyo foto mamaze kubona imazi imisha cyane no twagarutse aho ngaho muri iki kiganiro ndetse mbibutse ko atanye n'indirimbo kipepeo yakoranye na Nadia mukami usigiye n'izongizo n'izindi akoranye n'abahanzi bangaho muri Kenya mu minsi imyaka yabanje umuhanzi maze kugira abantu benshi hariya muri Kenya ikibikwerekana uburyo izi ndirimbo zo ko ari byiriza zagize zizamuka cyane nureba kuri album ya Nadia Mukami indirimbo zirimo kurebwa cyane wasanga ari ingeri kipepeo yaba audio na video bisa na yagize uruhare kugira ngo indirimbo irebwe cyane cyangwa se yagize icyo yongera kuri iyi album ya Nadia Mukami Bruce akaba yahagutse kuri uyu munsi mugoroba kamaze kugira muri Kenya ndetse akabekejwe n'abagabo babiri barimo Kenny ndetse na Coach Gaire bakamumesheje mu rugendo rwo kwamamaza ibikorwa bye ndetse Bruce agiye kwamamaza izi ndirimbo mu gihe nayo akomeje gukora indirimbo ari kumwe na Joe Boy nawe ko yaje kwifatira ngaha ikiga cyangwa se baje kwikorera ngaha ikigali gusa kuri Bruce avuga ko afite imishinga myinshi y'abahanzi benshi bakoranye bo hanze y'u Rwanda ndetse bagikomeje avuga ko bamaze kuza hari n'abandi babanjije barimo Black Diamonds babanje kuza ko bagasanga mu kiganiro ndetse n'abandi bakize buriya ngo mushonje muhishiwe Bruce Melody akaba yerekeje muri Kenya muri media tour azava muri Kenya agaruka mu bitaramo bya Rusizi ya Rusizi noneho ahita yerekeza Canada kuko afite bya bitaramo mu mena za uzundaza kuno kwezi turimo bitaramo mu migi itatu azakorera yo bivuze ko afite tight schedule cyangwa se afite ingendo nyinshi kandi agomba kuzikora mu gihe gito cyane kubera ko urumva arava Kenya agaruka mu bitaramo bya Rusizi azarusaza itajya Canada mu bitaramo iharaza muri yari Rwavu azabikora vuye Yose ni mbitubira amatariki atandatu akurikirana cyane kuri Sika General basanga bira amatariki akurikirana yagoranye rero mvaze uko bavu bashobora kutazamubona hanyuma angase bishingiye kuki kubona yajyanye na CEO ndetse na manager at the same time bariya Coach Gaire na Kenny bose bajyanye bariya kujyana ndabibona nk'umuryo bwo kudiringa kubera ko urabona ko muri kimya usibye media tour bashobora nuko bagiye kudiringa bira bya Sauti Sol no guhura nabo bakavugana ku kiriya gitaramo cya Sol Fest uribuka ko kibafite Sol Fest ku tariki 18 z'ukwezi kwa 2024 ni ku munsi wo kwita izina n'ubundi ubwo rero bivuze ko bashobora kuba bagiye no kudiringa kuko imyiteguro izagenda kuko kuvugana kuri telefone kuvugana ku email bakavugana kuri call za WhatsApp nabo bihagije cyane kugira ngo badiringe n'iriya groupe ya Sauti Sol yose ku buryo bazava hariya nabo bahita babakurikira bakaza mu kino gitaramo cyo ku 18 ntago ari media tuwa gusa bajyanye no mu yandi madirizi ngo rwo kuganira nyine abereka ko bari ku buryo bari fiziko bahuze nyine ibiganiro ahangaha rero abenshi nanone bakaba ati muri 155 am ayo ana Bruce Melody ni sawa cyane ariko se Kenny Roscana bari hehe ibyabo bimeze bite kuri Kenny Kenny afite indi bari kumwe na Neptune bizwe no one kuko nyine tuzabona Kenny nawe yagiye muri Nigeria bakamufasha muri promo z'indirimbo ese agira ibitaramo bya gusa nyine hahise hazamo iwacu na muzika umwanya nyine bisa naho ubaye bize nawe byanze bikunze agomba kumufasha agakora iyi promo akabasha kugirayo kugira ngo nawe nyine bamenye gahunda ze zihagaze gute niyo club yarakoze ari kumwe n'umuhanzi w'umunyamahanga nyuma ya Double J wo muri Burundi nabo yacyo bamwongereyeho gusa nyine icyo kintu cyabuzeho gusa gahunda y'isiba nyine kuri element yagiye muri Kenya ubishize yagiyeyo nta yindi project afite uretse Mirere nta yindi project nyine gute imujyana yo direct hanyuma kuri Roscana mu minsi yashize agiye muri Ethiopia gukora amashusho y'indirimbo naho urumva indirimbo ntirasohoka ubwo nisohoka rwo tuzamenya gahunda ziko zikurikiranye gusa nyine bikwereka ko muri iyi label 155 AM afite gahunda ziremereye cyane n'abahanzi baremereye cyane yumvikana ariko afite album afite album n'abandi ntibagira album zabo ariko Melody agiye mu gihe cyiza yego agiye mu gihe cyiza agiye gukora media tour indirimbo ye yitwa iyo foto ni mu gihe kandi Juno kizigenza ari mu myiteguro yitegura ibitaramo bizazenguruka imijyi itandukanye yo muri Canada abantu benshi bamaze igihe banabyibazaho kubera iki Juno kizigenza n'akazi afite hano mu butaka bw'imbere mu gihugu bimeze bitanu imbere mu gihugu kuba Juno kizigenza tutari kumubona muri zo iwacu muzika festival ejo bundi
bitaramo byo muri arena beruka nitumubona nawe akavuga ati ntaga ari numero yanjye nta na pressure yabyo mfite aboneraho no gutangaza ko muri Canada bagomba kumwitegura mutaza kwibagirwa ko nanone itaye wacu Bruce Melody nawe nyuma yuko iwacu muzika festival zahagarara azahita herekeza muri Canada ariko abahanzi mu Rwanda bamaze gufata Canada cyane agiyeyo Juno agiye kujyayo nyuma ya Kenisoro agiye mu minsi yashize Bruce nawe agiye kujyayo witwa ndwagiye urinde ni platine ndumva nawe ntanyuzeyo bisa naho nuwitwa Emily nayo agomba kujyayo afite ibitaramo bya ba Vesina na Dorcas nuko turamenya neza amatariki babishyizeho hanyuma Juno agiye kwerekezayo na gatangaza amatariki gusa bazivuga ko bizazenguruka imigitandukanye hariya muri Canada agataramira abakunzi be mbibutse ko ibitaramo bije ibitaramo by'inyine hanze y'igihugu agiye gukoramo bije nyuma y'ibindi agomba gukorera ku mugabane w'Uburayi yari guhuriramo na Airways byaje kurangira bisubitswe ntabwo byasubitswe babuze I'm going to go to the house. Nigeze kubona iyo mwe ngo byabaye byinshi n'impamvu yabisubiye byamubanye byinshi gusa kuri Juno nakubwiye ko ibitaramo by'i Kigali nyine atabyitayeho cyane nagaruka kutabyitaho myaka ibiri ishize Juno kigenda ajyanye ibibazo n'abategura ibitaramo mu Rwanda muri buka igitaramo cyabaye muri BK Arena akavamo Rwaserera hagati na n'abari batubiye ibitaramo na Kenisoro byarabaye muri icyo gitaramo ajya ku mbuga nkoranyambaga agaragaza ko yarenganye hanyuma kuva icyo gihe Kenisoro we akiri muri management kugitikiwe habayeho ku approaching ibibazo birakemuka nuba ari muri Arebo byarakemutse nako afite akazi ariko kugize no kizigenda bisanga aho byananiranye burundu birasaba ko azajya yitegura ibitaramo bye cyangwa se akajya gutaramira hanze cyangwa se akaba imbaraga zo kunga abategura ibitaramo naje no kizigenda kuko yagaragaje ko yarenganye ababigaragariza ntibabyumva bumva ko yagomba guceceka ikibazo cyabaye ibaza ikibazo gikomeye ibaza ati bategura ibitaramo ni bamwe mu gihugu ku buryo bose bagiranye ibibazo taramusebye mu Rwanda ntaguza abantu bitegura koko venke ibikomeye ntubizi arunduzi ibitwika utanga akazi nsumwe ku buryo abantu bavuga bati ibindi nibyo mutubari bya 500 kandi ntabwo yajya mu kabari iyi nkuru ndashaka ko tuzayigaruka mu buryo bwimbitse ariko tuzana nebe ni uwitwa Nando ari nawe uyoboye Huha Record ibarizwamo Juno kizigenza ndetse na France hundu yagiranye ikibazo na EAP cyangwa se East African Promoters kubera ko bo bavuga ko aho bigeze n'amafaranga umuhanzi ashora bakagombye kwicara bakumvikana akantu ku kandi yuko bizagenda n'amafaranga umuntu akwiye kuba yakorera bo rero bakaba bavuga ko barambiwe agasuzuguro k'abantu bategura ibitaramo mu Rwanda aguhamagara yarangije kukugenera amafaranga noneho akaguhamagara tuvuge nka Bubara guhamagaye akakubwira ati njyewe noneho wamubwira imwana gahunda wagera aho yakubwiye mubonana ugasanga si uhari ahubwo yaguteze sekretari we umwana w'umukobwa amafaranga naya ati dore bosi naya ngaya yasize hari abahanzi barenze standard y'amafaranga barimo ba Christopher barimo ba Davis D bakubwira ko Davis D nabo ba Juno kizigenda nabo Juno nyine byararangiye barayamira ntago bazongera kubwira ngo standard yabo n'imero yabo ntago ijyanye n'aya mafaranga ariko niba bayeho neza nazo bitwaye ntago wakanga amafaranga nabo nayo utabayeho neza kuko akazi ntago bakabuze ariko nanone tuzareba nibyo tubikora kugira ngo tukayicukumbura neza tuzareba niyo ituma umuntu ashobora gutuma aracyarya kuri ya mafaranga y'iriya ndirimbo yakoze irimo ibintu byo gusoma ibitabo buriya iriya proje irimo amafaranga ashobora kuzarya n'abuzwe bakayaryaho ya proje buranabuze uko bazayaryaho bakoranye proje irimo amafaranga menshi cyane zirenze imwe ariko nyine tuzanavuga n'impamvu ituma abahanzi babura ibitaramo rimwe na rimwe hari n'igihe umuntu abahamagara bakamubura nanone nabyo ibintu bishoboka cyane cyangwa se niba nahuze nabyo ni ibintu bishoboka cyane ariko Juno afite indirimbo nyinshi anakitegura ibitaramo bye abishatse nubwo ari proje ihenze ibitaramo bye birahenze cyane ibitaramo rero ngibyo byaje ibitaramo byaje bigomba kubera hari ku mugabane w'Uburayi muri Canada ni nabyo nababwiraga ibitaramo byo muri Canada ubona Bruce Melody nawe ibitaramo muri Canada byabaye activated mutibagirwa ko na album irasohoka mu kwa 12 Juno kizigenza tour in Canada amatariki ntabwo ari yatangaza ariko buriya nivugo bari muri Canada abanyarwanda nzi ko bari ari benshi cyane bazajya gushyikira Juno kizigenza nahoze ndeba nsanga temuzi ejo bundi ari mu gitaramo muri Amerika muri sare yitwa Greek Theater
arimo 5900 yuzuye nanjye nibaza igihe twazagera nk'abahanzi bacu bakora muri oya bizagenda bizura nibura 5900 bizagenda biza na mwana uvuka ngahita yuzura ingobyi ni nayo mpamvu tujye kuguma hari hanze ku bitaramo by'abahanzi b'abanyarwanda Safi Madiba na Emi bataramiye abakunzi babo batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika angabye byari bimeze bite Safi Madiba yaramaze igihe kinini nibyo turabiza tuye Canada ariko yaramaze igihe kinini rwose ubona ko atuje cyane kuri ubu ngubu rero uwitwa Badrama yamugaruye bamenye mabanikizwa cy'ibyishimo muri Amerika so ni itaramo Safi arimo gukora cyangwa se ari gukora nyuma bisa naho mu mujyo bitaramo bizenguruka hirya no hino hatandukanye uko ari byo afite iburayi hari ibigomba kumuzana i Kigali so mu ijoro rya cyero yari yataramiye abakunzi b'umuziki we na Emi mbona umuziki wabo bari bari muri Phoenix ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Emi arumaze imyaka irenga ibiri atagaragara mu bikorwa bya muzika kimwe na Safi mutamubona cyane bataramiye imbere y'abakunzi babo muri Arizona bakaba babiretse urukundo nk'uko mbize kubyumva mwe mwo twaganiriye yambwiye ko ngo byari ibintu byiza cyane bishimye bidasanzwe hari abantu bagira ku gihumbi niko yambwiye bagira ku gihumbi yego bagira ku gihumbi katagaragara venga kwagaragara abantu bake we yambwiye ko ari abantu bagira ku gihumbi ese yakubwira bange bafite se ntagaragara eba ni igihumbi iyo hayirayite yayitesha ntago bagira venga yigeze ayikora ese amafoto ntaganze ngo bamufuture bagenda bayashyiraho nyine batubwire uko byari bimeze urumva ibi ni ibitaramo nyine byo kugenda akorera hirya no hino afite ipari ni Kigali avuga ko ngo agomba kuzahaza akaba ataramira biza ari inshuro ya mbere ataramiye abakunzi be Kigali kuva yagenda ndetse ni n'ubwa mbere asaba agarutse ndakeka ni igitaramo rero cyabaye mu gihe Safi Madiba nawe akomeje imyiteguro yo kwerekeza muri Lyon mu Bufaransa afite igitaramo ku itariki 9 Ugushyingo akaba azataramira muri uyu mwaka ndetse akaba ari na hafi gushyira ahagaragara album yise Back to Life ingi neri se kumukira bakunzi be imwe nako byararirimbye gusa mu mwaka twaganira mu bitabiye gitaramo yambwiye ko Safi yaririmbye indirimbo zitandukanye zirimo iza Urban Boys ngo bajye bazimusaba cyane nizo yajya aririmba ariko akaririmba agaceke ndetse ibitaramo nk'ibi ngibi ntabwo bahoramo abakobwa ngo bambaye neza bara ni igihumbi buriya musaba n'abantu bose abanyarwanda baracyari bake hari iki gice kimwe mana n'uzuru okay aha ngaba ni nk'amagana aha ngana ngaya urakoze aha ni igice kimwe ngaya so nuko byari bimeze no kujya gitaramo cya Safi urakoze ndumva nuko byari bimeze kuri gitaramo cya Safi ibindi bisigaye no kuzabireba iryo bizaba bimeze bite ni Kigali ndetse ni Kigali umunsi yahaje